Kaje kera nibuka muvuze iryo jambo munyibutsa kera iwacu. Uzi ikintu bita kwabiza umwite? Yeah. Kwabiza umwite? Eh kwabiza umwite. Umwite sikakanyana kaba kapfuye uruhu bafata uruhu rwa kakanyana bafashe. Bakarukubita. Yeah. Eh menye rukukungumura imisambi wana nibirango biri. Ndamama kwabiza kwa numwite. Umwite n'uruhu. Yeah. Oh, mama. Yeah. Oh, bakunzi wa Mataru TV show. Kuri uyu munsi tuzanye ibyishimo byinshi kandi tumanutse noneho kabisa tudasanzwe. Ni ba bagabo, ni ba bahungu, ni ba partners babiri muzi, Teacher Jibe ndetse na MC Nkusi. Uyu munsi tukaba twatembera ahantu hadasanzwe mu mugi wa Lexington. Tonto MC Nkusi, ahantu wabonye ute tonto? Muri Lexington Kentucky. Hey. Ni heza. Uryohe. Ntabwo ari gusa. Dayton ngo dufite ibyiza ariko nabonye amazi hariya. Yatubeshya ngo dufite ubuki. Eh. Bafite amata n'ubuki, bafite byombi. Wongeyeho n'umutsama. Umutsama gusa n'umutsima. Ya mutumva ko twaje Lexington tuje kugira ngo nanone tumanuke tumanukana makuru ya Lexington ntago tuyazi ahubwo uyu munsi dufite abatumirwa bakuru cyane kandi bari buze kugira uruhare rukomeye muri iki kiganiro tugira ngo muri aka kanya tuze kubabagaragariza kandi bari buze kubibwira na abagabo b'amateka abagabo bamaze kugera kuri byinshi ndetse bari budusangize experience ya Afrika no muri US muri rusange karibu bashyitse bacu ro muri sanga ibigaragaze maze bigira hafi maze tuganire. Salama bro. Salama man. Salama bro. Karibu. Yego. Ya murabona ko aba bashyitsi bacu bakeye ndetse kabisa ikigaragaza ko ari abahungu bafite uburanga kandi bigaragara ko bavuga ngo ubwiza ntago babwisiga ahubwo ubwiza buca mu kanwa. Murabona aha kuri aya meza yacu magufi hatatse ndetse hari ikinyobwa cyiza cyane ndetse gishobora kuba gihenze wabibona no ku maso murakeye basore. Ya murasoma cyane ko ari namwe mwatwakiye birumvikana iyo ushaka kugira ngo umushyitsi atinyuke umwereka yuko no mu bubiko hari ibindi. Ya murakoze wa mugani atwe tubabwire ngo ni karibu muri uyu murwa wacu wa Lexington Kentucky muri sanga murakoze cyane. Ya turisanga ariko turagira ngo nibura tutokugira dutinda urafatiraho nubundi wenda abakunzi ba Mataru TV show badukurikiye muri iki kiganiro uhita ufatiraho nabibwira amazina wenda ibindi byo turaza gukomeza buke nyuma kugira dusangire ikiganiro. Nitwa Ernest Kalisa ariko abenshi banzi ku izina rya Nino. Ndi umupapa umugore umwe n'abana batatu abantuye muri uyu mujyi imyaka ine uyu wa Lexington Kentucky. Ndumva ari ibyo. Ya uri umupapa w'abana batatu n'umugore umwe, ese kuba ari umugore umwe urateganya gushaka abandi babiri cyangwa undi mugore wa kabiri? Kuvuga imyemerere yanjye n'imyizerere yanjye binyemerera umugore umwe kandi ku myumvire yanjye nuko mbyumva. Tudatinze MC Nkusi ari hakurya turi kumwe n'abagabo beza cyane kabisa bazi kuganira. MC Nkusi iruhande turi kumwe n'undi mugabo kabisa ubona ucanye ku maso wagira icyo umubaza mwatuganire. Harya mu Kinyarwanda ngo umuntu apfumbato ahereranye. Ndi kumwe nanjye n'umuvandimwe wanjye kandi ni inshuti. Ese uraho umuvandimwe? Ndakomeye man. Uraho neza? Ntaribi? Ntacyaha? Ntacyashe. Watwibwira natwe kuri kamera za Mataru TV. Byiza cyane. Ndafata umwanya mbashimira nka Mataru TV kuba mwafashe umwanya mukadusura. Nanjye nk'uko brada nangwa se mugenzi wanjye bivuze turaturanye hano turabavana imwe nanjye nitwa Muzungu Rushema Fabrice.
mwishire mwizane hano ni mu rugo ikiribo babangamirwe ndamuratubwira n'ikiribo bashimishe mutubwire tugikomeze asigaye n'icyo numva navuga murakoze kare mwishire mwizane mukomere na urubatse oh okay Kalisa numvise yavuze neza kundusha arejeje kundusha ariko nanjye ndimo kumugwa mu ntege nanjye ndimo papa w'abana babiri umugore umwe sinzi n'impamvu abantu bajya bavana umugore umwe bibiliya niyo yabivuze ko umuntu akwiye kubwira umugore umwe ko tutanirangagiza ko hari n'abatagendaga kuri iyo bibiliya isilamu bagira abagore benshi uwo ari we wese niko abyumva ariko nanjye presentation yanjye niyo ngiyo ni umugore umwe n'abana babiri murakoze cyane ya kuri Mataru TV show mu muco uturanga twarahiriye yuko tutazigera utindize basogokuru twagiye tubona bagira abagore batatu na babiri oh icyo si ikibazo gikomeye cyane kuko byose bijyana n'ibihe hari ukuba ibihugezemo hari kuba inkomoko hari kuba umuco ku bindi bivuga ariko mu buzima busanzwe nkanjye sogokuru wanyu mbyara yarafite abagore barenze umwe so nta gitangaza n'ishano riba ririmo kuba wagira abagore barenze umwe ariko muri civilisation turimo cyangwa se igihe tugezemo wagira umwe wagira babiri bitewe naho uri bitewe n'amategeko abikumvira bitewe n'umutima nama nanone wawe ku gicyawe so rero njye icyo navuga kuri ibyo byo kuba wagira abagore benshi wabagira utabagira birakureba ariko depends it's the better ko icyo njye nemera n'umutima nama w'umuntu wagira umwe wagira babiri ni byiza birakureba bitewe n'icyo ya MC Nkusi tudatinze kugira ngo wenda tuze kuza ku managinga cyangwa tugendane na time management kuko dufite abatumirwa babiri wa tubwirira abakunzi badukurikiye bari live kuri iki kiganiro ukababwira ibyo twasanze muri Lexington ndetse bitwinjiza muri content y'iki kiganiro tusangira n'aba bagabo ari nabo pfundo ry'ikiganiro ugaheraho noneho abajya bavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo uhere kuwukwegere kugira ngo dutangire ikiganiro nyirizina ariko unatubwira icyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi urakoze cyane JB nonaha Lexington nyisanze imeze neza hari umutekano ndetse kiruta ibindi tuhasanze akavura kandi akavura n'ubundi mu mateka yacu kashushanya umugisha rero Lexington tubasanganye umugisha kandi uwo mugisha natwe ubwo turawuryaho kuko uyu muntu yahageze nawe ababaye umwe muri bo rero reka bakunzi ba Mataru TV tubabwire abavandimwe nk'uko bamaze kubibwira Nino ndetse yatubwiye Fabrice Yeah, Rushem. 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 Oh, Shem is my dad. Yeah, is your dad? Papa. Yeah. Rumba ko Shema ni papa wende. Ako nusa mucho wachu munde yera ga amazina aye. Naya papa we gigi seku so igi biti gigi seku. Yes. Cyane cyane muri Kongo. Yeah, ni je wa Corona. Muri Kongo uriya mu president twavutse ari uri yitwaga Mobutu Sese Seko Kukungwendo wa Zabanga. Abanga aramazina nanga he uri. Nuko vuga. Abazi kubara mu bazaga. Amazina atanu. Aramazina atanu. Ari no mu ba president bakoze amateka mu kugira amazina menshi kandi akanganye. Oh, ukiri nawe JB. Byabaye ngombwa ngo sinzi ahantu hitabira inama baravuga ngo ngo abinjiye ngo wa mbere niyinjire ngo ninde ugiye kwinjira avuga nk'uko yavuzeho ni mu buto zizizizo baravuga ngo oh ndi kuva muri benshi yinjira umwe kandi burya ni umwe wari winjiye ni umwe bakunze wa Mataru TV show urumva ko ibintu bitangiye kuba umutobe turihuta rero tubandanya tunababwira yuko kuri Mataru TV show ririya zina Mataru ntagonje kugira ngo turi basobanure uretse ko nabyo ari inshingano kuba bitubajije tuvuga burya twihuta cyane ko ikinyejana turimo kidusaba rimwe na rimwe gukoresha umuvuduko ndi kumwe na mugenzi wanjye unyegereye yatwibwiye amazina tutagira ngo twongere tumunanize ayasubiremo ese Kalisa Nino
tugusanze mu mugi wa Lexington wamaze kutubwira ko uri umugabo wubatse ibyo ntago tubigarukaho ese umaze subundi Kalisa nino buri hano niho yashikiye kiva muri Afrika ko umuntu vuki yarwanda nge ndibaza ko atavukiye hanga ese niho yashikiye kiva muri Afrika cyangwa se afite andi mateka kandi hano ashobora kuba yaratuye ese wabanje he hanyuma ni warabanje hangaha uhabona ute ah murakoze buri yavango burya ni gakondo gibaho tu gakondo ya ni gakondo buraho washikiye harukuna cyabano yakugisha abageze bwa mbere akaba araho yes ariko nyine byakwanga bana tugaruka nkewe ku mateka ya kera iwacu y'abasogoza basogokuruza harukuntu bavaga yabavuye bagera kwati rero te gushaka tugigatoyi bagera hano mangeri bakabona biranze bakimuka bakubitewe nuko icyo bashaka batakibonye ukagihandi so nanjye rero naraje baga bashaka ubwatsi kera naraje nanjye kikira hano ikera ko abantu baraboroze cyane na hari sazi ngiwe ndayica ubu nuko cyangwa se bakurwa hari ukuntu nyine ariko bwagira za kwitwibutsa cyane agasanga ari kibugu bajya basanga ikibugu cyo ni sazi nyine kandi inkazi ikibugu kibangamira inka ya akabona inka zabo bangasabangamira akabati rero reka twimukira handi ushatishe ubuzima yizigira zabona rahantu ya imuna kiriho ubundi birangira urugendo rwa rwarangiye kuri isi ntekere cyane rwose ah kuko ugiye kureba urugendo rwanjye aho navukiye aho nabaye aho nanyuze hose urumva ariko noneho anyway tugaruke muri Amerika yego Amerika nzo bwa mbere nashikiye mu mujyi wa Chicago rekada Chicago ni muri Illinois ba mujyi w'ibyamamare ku bantu bahazi ni muri quartier bita Sheridan ni hafi y'icyaga cya Michigan ni hafi ya downtown ya Chicago urumva ko narumenya mugi aho ngaho tu ni ka mugi ya wari umugi wari umuturage w'umugi wa Chicago benshi bamwe na bamwe ariko bahita bakangarana uretse kuba ari abanyamahanga bakangarana ariko no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umugi wa Chicago ngo ufite amateka batubwira mu ncamake wihuse kuba iryo zina riremereye ese riremereye gute ese kukidi kangarana nk'umuntu watwigiye gito nubwo ubu ngubu ubarizwa mu mugi wa Lexington ah rero ndavuga ngo burya nubwo abutamwa amata wemera ko yera Chicago ni umugi byemere kandi wa mugani na kera niba mubyibuka abantu bize kera aho hari amakaye yasaga ariho amazu yanditseho Chicago ubushakashatsi nakoze nyine nyigira Chicago narakompanye nsanga ya amazu ariyo neza bitewe nuko nahabonye niho ya Chicago ni umujyi nyine paraporo y'indi mijyi reka bayitinye abanyamerika ni wa mugani kuko hano dutinye hano kwa henze harahenze urakangaranye nyine mvuge ngo ntabwo ari ahantu umuntu gutangira ubuzima natwe tuba tuza muri Amerika tunyarutse Chicago ngira ngo uretse twebwe ndetse twe tumaze kuyibonesha amaso yacu muri ya twagiye tunahagera ariko uretse natwe n'abantu bakiri inyuma iwacu muri za Afrika ahatandukanye mu bitandukanye Chicago ni umujyi umuntu yumva no mu matwi ye akumva igitangaza ku buryo none kubonesha amaso yawe birakomeye cyane bivuze ko uretse utanabisobanuye umuntu wakomeye ngo wabaye Chicago ahita yumva ko uri umuntu wabonye amaso yawe yabonye igitangaza rero bivuze ko ahubwo ese ubundi Chicago ukibona ahubwo ko bigaragara tugusanze Lexington ese ahubwo uracyatuyeyo hano mu mushyitsi cyangwa se warimbutse wimukiye ahangaha ese mu by'ukuri Chicago ese uko maze kubivuga icyatumye ni wari nahavuye icyatumye hava se nuko ahenze se nkuko bivuze cyangwa ahari nuko abonye amaboko yawe atabasha kwa fodinga uwo mujyi kungana murakoze hari ibintu bigera muri bitatu byankuye muri Chicago wavuye rero ya navuyeyo ndi hano ni muturage wa hano kuvayo wari umujyi nashyikiyemo icya mbere nasanze nyine atari umujyi gutangira mu buzima muri Amerika bitewe n'impamvu umujyi urahenze cyane kuba uhenze cyane kimwe cyatuma nimuka
Chakabiri naje nsize umuntu nyuma nsize madame nyuma irame gihenze kufa ku declara gukora declaration bya umuntu agusangemo kagaye ibintu byoroshye byatumye rero ni bise ibintu byatumye nimuka njya gushakira horoshye bya mu buryo ajye kandi koko byarabiriye nyuma yo kwimuka ibyo byose na natinye muri Chicago ikindi cya gatatu cyaravuga ngo akazi kaho nakoraga kure akoraga kure ku kibuga cy'indege kugira yari amasaha abiri uvuye aho utuye akoraga kure urihangana ntago ngukiye mu ryo uvuga ariko no mu kintu mu makuru make mfite birazwi yuko abanyafrika benshi bagera hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika depending na state utuyemo kugura imodoka ntago bisabye kugira ngo banze wakora umwaka benshi bibasaba igihe cyo kwitegura no kwinjira mu kazi ubundi bakagita bagera ku ntambwe yo kuba babona ino akanoza ngendo cyangwa imodoka ariko numvise ko mu byo Chicago ushobora kuba waguriye imodoka ariko ngo parking nayo izajya kurangira umwaka irenza amafaranga waguze iyo modoka ngo ntibyoroshye tubwire mu makuru make mu magambo make uwo mugi ukomeje kwandika amateka yuko nabyo no kwatumira imodoka ijoroshye n'ubwo abo tugira ngo anabe ukomoza babiremereza yavuze ko uri mugi uhenze ese ntiyabivuze ariko tukira aho ni wabo umukobwa mwiza haparika imodoka nyinshi nyine none ni umugi mwiza nyine nibyo shikavuga parikingi zibayo uyu mugabo ndamukunda cyane kugira ngo ubone parikingi bigusaba ngo uyiparike ugende 33 yamugere aho utuye urumva deja kuba ufite imodoka ntabwo bikwemera kugira iwawe vuba urumva niba uriparike imodoka ahantu ukaza kugenda n'amaguru 33 urumva urasa n'ubundi nkaho urugendo rwawe rutakuyeje mu rugo urumva rero ni cya kibazo yavuze niba parikingi ihenda niba imodoka ihenda niba kujya ku kazi bihenze niba kujya ku kazi ari kure bivuze ngo uriya mugi ntabwo byoroshye kuwuturamo bitewe n'uko urahenze cyane ya umugi ntabwo woroshye kuwuturamo dufite Fabrice iruhande rwawe ntago turamenya nimba destination ya mbere yarabaye muri Lexington muri Kentucky nawe wa mwaganira cyangwa se akatubwira abakunzi ba Mataru TV show experience afite muri uyu mugi wa Kentucky ese umaze igihe kingana iki ese uracyakomeje ese uri kubona uri kuhakamira zikareta bimeze gute watuganire urumushaje urigature Arye mushaje ni wavuye wabo. Ngiyeyo. Mushaje no mwe mugiye. Reka da. Ese ngiye hano navukiye. Ntabwo witinya ntabwo ntabwo. Ya mbo ushaka kuba utaravukiye ahantu ariko ukaba utari n'umushaje ahubwo umushake. Gature muri iki buzima bwa none. Tudushatse kwerekana ko nako gature ukiva muri Afurika ushikiye aho. Akaba ariho mukiri kuko wenda ubaye kiri umushaje. Yeah. Kandi nabyuka ko bavugaga ko n'umushaje agira ibicikane byinshi. Burya ubushaje kera nibuka muvuze iryo jambo munyibutsa kera iwacu. Umwite si ka kanyana kaba kapfuye uruhu bafata uruhu rwa ka kanyana bafashe. Ariko burya unabizi neza byibuka bavugaga ko imahanga harahanda nangwa se amahanga arahanda ahariho hose uburi uri mushasha ashobora kugutandamira ukabinjije yaho kandi wari usanzwe usirimutse uzi ibintu ariko aho uri bitewe naho uri bikakuyobera
So na emwe mumbajije wenda bya brother ya bivuze aho yabaye muri uwo mujyi buryo ukomeye cyane kandi biranumvikana birakwiye kuko natwe twamvaga turi ahubwo sinzi niba muri mwari w'umuntu wambaye kabutura yashikago urabyuka ntago ndayamba warayambaye yashikago haruguru yabandikaga bemuwe bemuwe ya yashikago bemuwe ikipe yayikundwa yitwa Chicago Bulls oh yeah yeah baby nge rero ukeneye cha cy'amahembe kimaze kugira okay ni masabya yashikago ya nge cyereje uyu mugabo mu ishuri yaratsindaga cyane kumbe no mu byo waruzi byose hari harimo yuko nta kiguso nari nyizi okay ni byiza niba yaramenyaga ibyina mu mahanga atarahagera akanamenya n'iby'iwacu byaba ari byiza ariko nkanjye wa mugani tutatinze warumbajije kuri cya kibazo se ngewe ndumushage hano ndigature nanjye direct na vuye mu Africa kavukire yanjye nkuko mwana bipresentinze nango se mwabivuze iyi TV yanyu iganira nabo muziranye cyangwa se muzagura nimbi umugane n'abandi bandi ariko mu rugo kavukire naho biti ko bo muri warikare muri no kivu ya kubera amateka yacu ya Afrika nibibaho intambara ubukoroni bwahabaye buri muntu akisa ruska kete no ara yakiriye nge ndavuye ntarayirya niyo yampungisha ohenze ruswa ahonza kandi koroshye me oya ahonze igihugu igihugu kiranyanga kimbuza uburenganzira ndahunga oh okay yeah kene gitabo kiranorusha nako kirana koma ahubwo kirumvikana ya nge cyo nshaka kuvuga cyane aho ngaho ruswa nahunze ku mpamvu za ruswa uswa zamunze igihugu igihugu ruswa yinjira mu bategetsi abategetsi birengagiza inchingano ndetse banga abaturage ruswa imunga igihugu ndetse bivaho inkomoko yuko kuri kuvuga ibintu usa naho wanditse ku gapapuro hari ikintu ari kumva neza twese tuziranye amateka cyane tumwe tubagane nk'abavandimwe nyine tubigarukeho nanone uyu muvandimwe yavuze ngo yahunze ruswa ndagira ngo wenda shimbe ansubize ku ikintu avuze ko yahunze ruswa ruswa kwiba ntumbeshyere cyane ko nta ubeshyere uhari mbisobanure neza ndahibereye ntumbeshyere ndavuze nti nari ngendeye ku byo kamukwakire wa mugani nabakumva batagira ngo twibagiwe uyu mujyi nanjye mva muri Afurika wa mugani ibyo byawe bihereye kuri iyo twavukiye aho navukiye naho ikobo muri warikare muri no rukivu muri Kongo ni kavukire ariko kavukire abasogokuru muri rucuro niho bakomoka by'intambara amateka Afurika buri wese abizi uko ashaka nangwa se nuko yabibonye biba ngombwa ko duhunga aho twageze ubuhunzi bwo mu makampi buba igihe kirekire igihe kirekire urakitubwira utubwira uti biraza kuba ibindi ahubwo bituma ngera inaha kubera ubuzima n'amateka y'ibihugu byose tugera aha ndisanga aha icyo nishaka kwari kubabwira uyu mujyi naho nibyo biroroshye cyane nabibibusa ndabibabwira so Zigitoni rero kuva nava Africa 2016 nasoreye hano nageze hano 2016 mu kwa munani niho nageze mu Amerika ntanababeshe ntabwo nari nzi ko naraje oh ni hano inzu muri bujemo ni ok ndayakira ni oh ndakora akazi ndagira ngo nakora akazi ka mbere muri Amazon kuri icyo bita picking ndakora ndeba naho nta n'ibiki ngira ngo isi ni Amerika nabonaga ku bishushanyo n'ibiki n'injo ndagira ngo turacyagenda ariko buhoro ngenda niyakira menya ubuzima menya umujyi ko ari uko biteye ko ari ko Amerika ibayeho so icyo nari nshaka kubabwira rero ndahano Lexington turi umuryango mugari w'abiwacu abanyamasisi abanyarucuro abanyamurenge so nizere ko namwe n'impamvu wenda mwahisemo kuza kudusura wenda hari amateka mwajya humvaga nangwa se hari ibyo mwashimiraga nangwa se mwamushaka kuhatembera so ni heza hano narakunze
mfata n'umwanya ntembera mu yindi miji ndabona uko ubuzima bubayeho hose niyo miji brother yavuga ngo za Chicago za Texas Dallas nagenda ndabubona ariko mu byukuri aho ba washikiye ukamenya ngo nda maintaining gutya ndafata gutya ndahaba gutya nibwo buzima bwise so ntazimbe magambo rero hano ndumuture waho nkurikije yo twavuye ndumuture waho ntahandi nigeze ntura nangwa se abat immigration yantuje nangana tuye ndahishimira nta kibazo byose nacyo ya ndihuta mbaza ni ese buri mugi cyangwa se buri karere ka Amerika arukuntu kabakitwa irindi zina izina rya zina bita iryibanga cyangwa rijimije cyangwa izina ry'iristare nubwo bavuga rijimije inzi ko Kentucky yagivukamwo abayobozi bakuru ndetse n'umuprezida bita Abraham Lincoln ashaka kuba avuka muri state ya umustari w'icyamamare twa Muhammad Ali Muhammad Ali ukabyarawe niyo mpamvu bakwita MC Nkusi waracukumbuye rero nkaba nkubaza ntese birumvikana ko no mugi w'amateka numva turi mu gikari cyanyu aho dukunda kuvuga ngo next door Ohio n'abavandimwe ba Kentucky ese numva bavuga ngo mu Ri Kentucky haba n'ubuzima bwiza nicyo cyatumye uhashima ukaba udafite inzozi zo kuzima ubona ko shisha aya gushisha Nkusi tekereza ko uwari wese bitewe n'ibiri mu mutwe no mu mutima we ashobora gushisha nangwa akadara yo terime munayizi kudara kunanuka kuvuga ngo mu mutima wawe ntashavuri bamo habamwe ibineza neza kuva na kera wenda nuko imataro yanyu itari hari aho twari turi wenda nari kuvuga ashobora kuba yayibona gake kahindutse nangwa kandi ntazi ibyo ari byo byose ariko mu byukuri kuba hano narahabaye nuko ariho bantuje kongera kwashima rero brothers naragiye nda ibi bihugu by'amahanga nyine ahantu burya kuva kera umuntu yashimaga nangwa se yabaga wabaga iwanyu ku itongo ry'iwanyu ku itongo rero iyo byanze nyine uba aho waje hose bigusaba kugenda uhora ushakisha so mu myaka indi itanu imaze hano ndi kugenda mbona ntacyukira birantwara kandi ntekereza ko mu buzima bwacu nk'abaje bahunze ubushaka amahoro n'umutekano ukunguka kubitiraho imirimo yo gutunga abawe abo wasize cyangwa se wazanye ibyo ari byo byose ikiriho rero hano nakundiye imirimo irahari amahoro arahari nabyo bitewe na karitsiye ndibaza ko hirya no hino mwumva ko bagenda barasana umunsi ku wundi isasu riravugiriza wenda uwo ari we wese bitewe n'aho ariho nka brother uyu aho yari atuye numva ngo Chicago aho bita South side bisasu ni muri Somalia rero asakaje sorry rero hano nashimiye ko akidasanga muri Chicago yagira South na West ibyo bice bibiri byombi babamo umutekano muke South nge niyo numvisha abantu ni bice bibi cyane muri Chicago so hano rero nta kibazo bitewe na karite ushaka guturamo it's fine bitewe n'ibyumviro byawe na mikoro yawe n'imibanire yawe n'abantu murakoze cyane ndaza gusimbuka nanone ngaruka ku muvandimwe wanjye unyegereye Nino watubwiye yuko yari state ya kabiri utuyemo kandi igihe umaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntago ari igihe kinini cyane ese ni state ya kabiri bajya bavuga bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo bucya bucyana yandi nta umenya icyo buzacyana ejo ese aho bigeze ibimenyetso n'ukubayeho urabona ukirigitwa mu kirenge yuko ukigenda cyangwa se amaso aguha yuko hano hazaba nibura aho uzabyarira abandi bana b'amateka ndetse ukazagira n'icyo uzabagaragariza cy'umurage murakoze kera basogokuru bajyaga bimuka muri ubwo buryo bagira hano bakabatanda ashinye mpateye umuvumu cyangwa se umuko cyitabye yuko yego uvuge rero ngo hano nange hano sanuma squat
atishimiye uburenganzira bwe kuzagenda ariko kugeza kuri isaha amaze gutera umuvumo abantu bashaka gutera umuvumo wasinze ahatura batabyifuza nanone uburenganzira bwabo akugeza kuri isaha nyine ndumva kere koherera uwo muvumo maze gutera murakoze biranyurutisha mpite nkubaza ntese mu myaka ine cyangwa se itatu umaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ikintu umuntu wese wavuga muri Afurika bamubwira ko agiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahitaga akangarana agahita atangira kwibaza ibibazo byinshi ese mu myaka ine wumva wicuza wasubira muri Afurika ese muri iyo myaka ine uravuze uti ibyo ari byo byose biraca bica amarenga yuko Kentucky izaba hahantu umuntu yabaga avuga ati hano mpashinze umuvumo ese utatwicisha amatsiko gushinga umuvumo bisobanuye iki ese watubwira yuko uwo muvumo uvuga ugiye gushinga hano ni muvumuki bimeze gute ni kiye kintu cyakumaza ubwoba kumva ko nta handi harenga Lexington nakuvuga ngo ugarutse kuvuga ngo Amerika kwivuga imaze mu myaka ine n'amezi atandatu hafi muri ayo mezi ubuzima bwanjye bwinshi bubaye muri iyo mujyi nyine ntuyemo kandi njya muri Amerika nko kubivuga nyine umuntu asa muri Amerika bawumva hari ibintu uko imyumvire yacu nyine yari bimeze duhita tubyakira tuzi ngo sometime bamwe babazi ngo basanga amafaranga mu nzu babazi ngo barasanga ibintu byose nyine biraho ariko iki gihe umuntu aba ari muri long way so nabyo ni ikindi kibazo hari amakuru twakira nyine ku byifuzo byacu ariko ariko nanone tugiye kwambara n'ubuzima twahozemo nta nubwo kanabyibagirwa uko twakuze tukanabyibagirwa nk'uko yabwiye wa mugani yavuye wa rikare ajya mu Rwanda amara ya myaka myinshi tuzi kuri kagasozi kimwe n'uko nanjye navuye iwacu Masisi wabwo niko yabwo niyo navukiye Masisi ku izone se Masisi wabwo nabadutegereye bashobora kuba bazi maraturanye ku bantu bahazi neza reka mvuge ngo iwacu icyo bita village bahita mu rucaca ubwo ubundi bavuga ngo iyo mukeneye najye gutanga adresse atanga iyo mukire baturanye vuga ngo ni hafi y'igashebeli kuko ubwo nimvuga igashebeli barumva ko ari hafi y'iwacu wenda bamwe basha kuta bumva bakumva ko ubwo nta nzi y'umukire duturanye igashebeli ku handi igashebeli mvuze ngo igashebeli irazwi kurusha iyo village mvuze yo mu rucaca bivuze ngo ni hafi yaho muri make yavuze ko gashebeli ugereranye no mu rucaca yaravugwaga ubundi bavuga ngo kwa mirimo kwa rubangura bavuga ngo ugire kwa rubangura ngo ntihagira ndaza kugufata bivuze ngo atuye mu manegeka kwa karubangura rero natwe twote ari hefu ya bivuze umujyi wenda tuvuge ngo village ishyira ku bizwi kurusha yanjye ni hafi aho ngaho imisozi ikikije agashebeli mvuga kandi nanone ni hafi y'umundi masisi ku izone ariko buriya njye kuvanyavanya kandi na masisi original agateho nino dukomeje rero muratwemerera tunavuge turakomeza tuvuga ku byiza bya hano hose tuzi ari nako dukomoza ndetse n'iwacu ku mizi muri Congo aho ngaho niho tujisha igisabo niho twakomotse ariko kandi muratwemerere dukomeza tunavuga no ku byiza bya hano Lexington muri Kentucky tuvuze ko ari iwabo w'intwari ngenda byemeza neza ijana ku ijana Abraham Lincoln n'umugabo witwa Muhammad Ali bariya na Abraham Abraham ni igitangaza kuko hano muri Amerika bajya bagira buri kantu kose bazi ku muntu w'igihangano cyangwa uri state bifite ikintu izwiho urabona nka
uriya Abraham Lincoln icyazweho cyane nuko yabaye perezida wa Amerika banagwita n'intwari ariko bavuga impamvu bamwise intwari niyi muri Amerika rigiye gucika mu bice bibiri Amerika y'amajyepfo na Amerika y'amajyaruguru bashagira ngo babe igice cy'abazungu n'igice cy'abirabura aranga ararwana niho havuye intambara yitwa guerre civile iyo guerre forward mu mbabarire voye dans civile civile Amerika na forward ni yabyabye byarwaniraga capitalisme na communisme civile iyo civile Ibrahim Lincoln ndiwe wayanze arayinesha ageze ubwo Amerika yagucika mice bibiri igomba ari Amerika imwe bivuga ngo icyo kintu cya mbere bamushimira ko yabaye intwari ya Amerika Muhammad Ali yabaye igihangange ubwo nawe niko babishatse oya ugendeye na maginga ya ngaya nukuvuga ngo Mitch McConnell niwe uyoboye iyo bita majority leader in Congress in the Senate rero bivuga ngo ari umugi w'amateka bivuga ngo Kentucky bano bagabo twabasuye kandi twabasuye koko mukwiye gusurwa ko muri imfura zikwiye gusurwa kandi muri za mfura zikarabye aho ikintu gitangaje muri state y'intwari none namubanye muravuga ko ibyo mugenda mukora ari ibintu bifite intera itangaje ese ayo majyambere ibyo mugenda mwigezaho mwakangurira abandi bantu iki ku buryo bashaka kwigira ku bandi izo ntambwe nziza abantu nabo bagatera mu birenge nk'ibyakoze cyane okay onda Teresa naragiye cyo bivugaho ariko mu byukuri zo ni intware natwe twize mu mateka twana jano batwerekana ibishushanyo byabo kandi koko Lincoln bavuga ko we yarari maca ubucakara abandi bashaka ngo bukomeze ashaka kubuginye ngabirabura ari nabyo usanga abantu hano birundira mu shaka ry'abademokrati wenda babirabura bava mu Afurika hirya ya demokarasi ni ukwigenga kandi ariko ntekereza ko uyu mudemokarati afashe ingoma yamubona ibiba ku isi hose ni intambara cyane icyabo barwanira ariko nyisho nshaka gusobanura mbabarire wenda mbabarire ntago muri Afurika bakatwica ariko nta muzungu arabaza ngo arasundi ni umunyafurika ubwo urasunde akoresha undi ku wundi mbonye icyo nshaka kuvuga wenda ntabwo twaba intwari nk'aba ngaba kuko bwari ubutwari bwo mu byiciro byabo barabishoje babinabikora neza ahubwo ku giti cyanjye uyu nguyu niyi leta mwadusanzemo natwe twumva ko ariyo leta yo kwa Lincoln y'intwari ariko ubutwari bwacu ku myaka yacu nabo tuvukaho ntabwo ari nk'ubw'aba Lincoln kuko yarabye afite ibyangana nabyo natwe dufite ibidongana nabyo kuko nka Lincoln ntabwo namufata ngo ni intwari kurusha Louis Rwagasore w'i Burundi numva ngo haraniye ubwigenge ntabwo yita Lumumba wa Kongo ntabwo aruta uwo mu Rwanda ryitwa Mutara Rudahigwa ntabwo aruta ba Robert Mugabe ba Kadafi nakundaga buri muntu n'urwego arimo pe Sankara cyane rwose cyane n'abantu nanjye nemera ku giti cyanjye rero icyo nshaka kuvugaho hano ubutwari dufite uzabusanga rubwo kwa basogokuruza muri ya miryango dukomokamo uzabudusangana ahubwo wa mugani n'icyo rubajije kuri hano turi ese twe tuhabona dute ubutware bwo twasanze nango siterambere twagirira nirihe ryo na mukuru wacu yarakomoje ati we hano yahateye ikivumu ariyo nantekereza nakomeza akabwira wenda nawe duteze amatwi nawe oya ntabwo ari ukivu asaba ko mukuru we Kalisa wenda njye nzaza nkimene hambazi icyo kivumu akomeza avuga icyo kivumu icyo ariko tukiri aho ubutwari niba cyaramezeho ntarakibona amagad ahubwo ntabwo ari ukuvuga ntabwo nkibona nanjye menya njyugamamo ubundi igiti cyera cyamaraga cyateraga mu cyo bita igicucu kikakumara izuba kijuju cye kindi bambanikaga Fabri kijojo MC Musi kijojo itandukanye n'ikivumu n'ibiti bibiri bitandukanye icyo ndabitandukanye ya wena duhereza umwanya Kalisa ari ubisobanura gacha tutaza kurasa inyuma ndetse wenda bishobora no kuba byagira uwo mu motiva mu waduteza amatwi ya akumva ibyo ari byo ibyo turi kuvuga kuko hano turi kuganira social life ariko social life yerekeye kugira ngo mu by'ukuri tutoko
kugira ngo duse nk'ababi king babikingiriza igisika no nitubikiki n'ibintu tugira ngo bizagire aho bidukura no gukigira aho turi inyuma y'imyugariro cyangwa urabivuga nkuko biri ntagukikira Kalisa ese ibyo watubwiye cyo urakoze ubundi ikintu kica abantu kuri isi namakuru kintu bise yamakuru abuze bibabiri kubura makuru kandi afite amakuru ubone ibintu byose tubigeraho cyane nkiza muri Amerika nyine hari imyaka 2 nihaye ipfabusa kandi ndayiha neza y'ibintu ipfabusa ndabyemera ariko ibi ipfabusa bravo kora igice kujya muri narayihaye nyine muri iyo ipfabusa ya ndufata n'ubundi atageze mfite muri imyaka 2 mfite nyine ndaho ndi kuvusagurika tu kwiga ndi kwiguza ntabwo ari ipfabusa uri mu ishuko ya ndonariye kuri ngiye ko numvaga okay ndi muri Amerika yakari gusa uri kandi kwimuka va mu Chicago urumva yareka imyaka kwiga kunda kuba mfabusa bayita endurance ya endurance ya endurance kabis ndarwana niche ya myaka rero kwimenyereza kuko yavanga n'undi mwana aravuka akagira itapa agenda agendaho pore pore ahita yuzura ingobyi ya kandi nta nubwo mwana akura itaba umuntu wandi bwa bushage nabwa bushage twavugaga yes rero nko iyo myaka nayo yarangiye ndahita wa none si ubundi kwasigaye indi myaka 2 yo zabyeze kucyacya hatwe 2 buriya kiravuze n'amakuru iyo yidafite amakuru nta kintu wageraho no special mitre y'ubu turimo amakuru abakene y'ubu turimo amakuru abakenewe kandi ikibazo tugira nanone abantu baduha amakuru mu myumvire y'ibyo afite yes bamubaza se ibintu meze bite wenda swat amaze imyaka 15 muri cyo gihugu ukumva ko ari cyo nuwamukura mu dushaka tuvuge n'irindwi itandatu ya yasare kurusha 20 aranaye kurusha ariko kamwe wenda ukumva ko ari cyo nuwamukura ukumva amakuru aguhaye siyo jipa za guha siyo yanga za guha kandi ku kibazo kimufite wenda mvuge ku bintu bi special kuri Twitter credit card yes bra credit card ni kintu tutazi neza abantu mvuge wenda twavuye ya kuburi wese afite amakuru yiwe ashaka kuguha abo abigiye runaka nibishoboka tuzafata umwanya ukwiriye tufata ikiganiro cy'umwe hariko cyo kwiga kuri credit card none credit card niyo yibatse ubuzima bw'abanyamerika cyane jana ku ijana iramo batsa kufite zero mu mufuka bakaguha ideni y'ibihumbi 100 yes ideni ry'ibihumbi 100 ushaka kuba ufite zero kuri account yawe bakaguha inzu y'ibihumbi 200 ako biterwa nawe winjiza oya kora credit card credit yawe kora kufite ibikizere mu mabanki amabanki sije Il est spécifique. Mais c'est ce que tu dis. Tu dis, c'est tu dis, c'est ce que tu dis. Tu dis, c'est ce ariko ntabwo bizarenze ejo bundi tuzagira ikiganiro cy'umwihariko ku bijyanye na credit card muri iki gihugu cyangwa credit score kugira ngo tumenye uburyo abantu bubaka ikizere muri iki gihugu kuba ibyaguhesha umwenda wifuza kandi ukazagwishyura neza ariko tunagira ngo wenda tutaza kugira ngo dutandukire ariho nino urakoze nibyo navugaga buriya amakuru ntiyajya abura kuri ako kantu kandi nicyo kitwica twebwe abantu bacu n'ubundi kutamenya ngo amakuru dufite tukubakoresha naya mugiye nyacyo so ariko mu kinyarwanda ngo intamenye rero ku muziki rero wenda tugarutse nyuma mu byo nize buriya nize comptabilité niga mpere ari ku muyaga bita economy ya ndi economy kaka gasamo ka fete muri troncom economy no administration economy administration economy ni faransa ko kantigaga so Il y a un petit peu de temps. Il y a un petit peu de temps. Il y a un petit peu de temps.
yewe nyiga muri kaminuza y'u Rwanda ikiri kaminuza y'u Rwanda yitwa Université Nationale Inire I Butare Inire ubure yabaye UR ishami UR ishami igire gutya Inire yari yari yabaye itanuru tukiga yitwa Nuru nashimye mu cyongereza uwo wavuye kiri Nuru twagezeyo yitwa You are a good person. Kuna vuga gabeni wa shuru amakuru baraduha tuka rwose aguha byumvire yako ningira muri banki nyine ndagaza sibungi hadi credit muvuga na iruka gute nyine mu buhe buryo yamarira iki yangeza barayimpa yewe banayimpa bambwira ati rero tuguhaya ndi yabagateganyo kigenda iyo bita security banza credit ba tukureme gute ngiye kugerageza kare ka kandi kare 300 yonyine amadoro 300 kaje nagakoresha gakoresha nkuko biri nyine yewe bivuge ntaburaga aho gaze yonyine hari ukuntu wenda tubyitira bati n'inyikoresha yose nibwo bazampa menshi cyangwa se ariko ikizima nuko wishyura ku gihe cyagenwe ntabwo ari kuvuga ngo akoresha menshi gakoresha no ahubwo ufite ukuntu uyikoresha ugakwishyura ku gihe ndabikora suye nyuma y'amezi atandatu Parangwa ati rero kugeza ubu wemerewe 300 by'amadorari. Inka yaje. Yeah? Okay. Inka ya Rwanda. Gunya nyamandi bya 300 ya yindi nsubirayo bati rero muzi n'ikindi. Utabara kuguhugura. Muzi n'ikindi. Ndashaka bari kubuga. Ukora baraga n'undi na Sington baza kwashima. Bari kubumukopa. Bari cyane. Ndavuga rero reka wa muvumusha gutera. Ah kandi kinda rega. Tutina dutera imbere yara tumutugenda dutera imbere amugani n'abantu kasagiraho tuberekeza natu tubashikiza address yabo na address muna kamyango ejo ntawe yemutse muri apartment yagiye mu yindi ejo muri mu yindi ugasanga n'amashini kagenda hena gurika burwo rwego so bibamo ko nyine babe ati rero muzi n'ikindi ndashaka inzu ide nyine nkuko bizwe bansaba down payment bansaba nyine amaskoro nayo nyafite bensine nayo batse ndayabaha uburyo mvuge ngo niyo muvumu navuga gatete mbo ndashinga bivuze ngo ejo ntabwo abafite ya gahunda vuga ngo umwaka utaha ikontereza yarangiye njye gushaka indi nzu iki na none ntabwo uyikodesha ntabwo uyikodesha buri mu nzu yawe nishyura nk'ubu ariko wishyura utegereza ko zabiye ndihuta mbaza abakunzi ba Mataru TV show baramenyereye barabimenyereye muri comment tubona nabyo ntago babyinubira ariko ndahita nkubaza nterekeza cyane kugira ngo nkuvune mu kibazo ndi bukubaze ariko uravuga uti ngewe byamfashe inzira itari ndende cyane ariko byasabye kwitwararika kugira ngo nubake icyo bita credit card cyangwa nzamura icyo bita credit score ariho havuye wa muvumu nababwiraga muri make nafashe inzu y'ideni ese hanze turi kubona bamwe bari kugura amazu bakagura amazu y'amafaranga bakishyura inziga ihita ibandikwaho cyangwa bakagira tayiro y'inzu ariko wowe ubimenye umutwe uravuga uti ni inzu y'ideni ese niba atari ibanga ese ujya gufata iyo nzu y'ideni mu byo bakubwira baguhitiyemo ikibanza ikibanza ukihitiramo ese mbere yuko baguha iyo nzu yagenda nayo bayiguhitiyemo kugira bamenye ijyanye n'ubushobozi bwawe cyangwa wowe wafashe inzu ubona izahuza n'imyaka yawe n'imbaraga zawe byagenze gute mu ncamake ngo twihutire kwa Fabrice aho ya byose nagende ku bushobozi mfite ngendera kuri down payment nari mfite ngenda nawe nshobora kuba nabona yo kwishyura ya buri kwezi kandi nari mfite kuva ubundi kintu nari ngendereye ntari kuvuga ngo
nashaka ya munzu ari njye uyifunguye cyari kimwe uyifunguye biravuga biravuga inzu nshyashya cyashya cyashya nyinjire mari njye winjiye ba mbere yego kibita zero mileage ako ako mundi brother akira aho abatatu y'umunzu batuye hehe ya batuye munzu nyine oh my god rose batuye ya navuga nyine ah anyway cyaje byose oh my god nashaka bisobanura nashaka kujya mu mese inzu ifite zero mileage nuko uvuga ngo nyine bitewe na n'ubuzima na pressure wenda nari ndiho nkuko bivuze ngo bese abataba mu nzu baba he umufaranga gato turanye muri apartment ariko bitewe na wa mugari maze kugira wabana apartment rambwe tuzi n'ikindi amazu dufite abantu bane umaze kuba batanu so bivuze rero ugomba kujya gushaka isumbi yingiye This is no longer your size. Vuzere nangira bati ya zirumereje nashakaga. Ntiri bukunde. Ariko none yaragiyemo ubu turi muri 2020, right? Yes. Niye muri Sugo nawe ngo bakwivuga ni muri 2018. Ariko ubundi reka ubaze nino ndabaza nge ndabaza muzungu. Reka ubaze ko amazu nubwo turi kuri wowe ariko nawe ariko kwibaza ikiganiro turasanze uri busubize abanyine aho reka mubaze ese ubona mu gikuri umwaka w'inzu ari ikintu umaze cyane ku gaciro k'inzu ya umwaka w'inzu birumvikana bishoboka ko ufite icyo umaze kuko nabishyira mu migani iwacu agaciro k'umuntu ari ugahure n'igihe yavukiye agaciro k'umuntu aragahura n'igihe yavukiye yo birumvikana ya birumvikana niyo mpamvu kubera ko hari uwo bita umusaza undi bakamwita umusore undi bakamwita umwana muto kuko bitewe n'igihe bavukiye n'abakuru bajya bavuga ngo akanone siko k'ejo nawe kajya hashize siko gutyo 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 bivuze ngo giko mbyumva inzu inshasha iba ari inshasha nyine iruzuye ifite ibishasha nta bibazo bifite wenda ikuze kukuraho n'ibyuma byawe biba bikuze nangwa si inzugi zawe nangwa ukwiriye bikuze ya n'ikintu naho yubatse abakuze aho hantu rero ahubwo none se bigaragaze ko abantu turi bwawe ntabwo bazi icyo turimo na nubwo bazi iyo tuvuga wenda hari n'abari uko yutubi iremera abantu muri impande y'imihanda yose y'isi none ahubwo umwaka w'inzu hari icyo ugabanya ku giciro cy'inzu cyangwa wongeraho Yes, of course. Mwabaza baba munzu. Icyo ndagira ngo nino nicyo arare nino washatse kugira ngo ajye muri zero mile. Ya, nyine icyo navugaga ubundi ntabwo yo fata inzu ya 73,000. Cyase 55 ku bwigenge bwa Amerika. Cyase cyangwa ku ntambara ya mbere ya kabiri, intambara ya mbere y'isi. Iyo nzu ibaze tuvuge urugero abanyafurika tugira imyumvire ko uruhu rukuze niho ryoshye umusururu ese nicyo kintu abari iki arabaye uruhu yakomeza wasubiza ariko urumva rero nyine navugaga kuba ko narifusaga inzu ifite zero mileage nivuga ngo n'ibyo arimo byose bifite zero mileage ni hahandi nyine usanga icyuma kirimo ni gishyashya toilette turi gusanga tujya toilette yo muri demiri ya miri muri mu gihumbi kimwe magana cyenda nawe urabyumva ibisenge barabisana barongera bisana rero nyine urumva nanone ariko se hagataho uretse ko twakomeje rwati ibibazo shyashya n'ibishyashya uretse ko turi kwirengereza ubu ni ntabwo tukaba tumubwira ngo felicitation ngenda mubwira felicitation cyane yuko yashinze umuvumu kandi ikintu gikwiriye yego cyane ndamubwira felicitation mvuga nti bwa mbere twese twabikomejeho ariko bakindika ko na muzungu fa atarimo wasekuru yawe ataragera kure ariko bakindika ko ataragera kure munsi ikintu nshaka kuvuga tushinge imivumu tujya tuyishingire abana tuzabyara nanone kugira ngo ushingire uriya mwana ndi kubyara ubu ngubu mushingire umuvumu wo muri 2073 ese ubwo azanye imyaka 18 harya umuvumu ufite imyaka ingahe so ni mu rwego rero
mbangira ngo wenda mushinjya mushyandi bamuvuma mushyashya njya kumusiga mu musige yirwarisa mvuma mushyashya nyine nabyumva kandi bagirwa wa wanyaho wanyaho basuko agataho rero ndagira ngo niba bikunda unyemerere tuze gusaga bagana ku musozo ariko bagana ku musozo maze kunyemerera ubajije Fabrice ibazo nka bibiri hanyuma nawe ahica dusubiza hanyuma turagana ku musozo tuvuga ya nanone ibintu bibiri bibiri kuri buri muntu byiza dushimye muri Zingitoni byatuma n'undi urahantu hose yashima akaba yahimukira ibyo bintu Imana iribiduhere mu mugisha rero gira icyumbariza Fabrice maze kandi namara kudusubiza turatugana ku musozo. Yeah, bakunzi ba Mataru TV show turacyari kumwe namwe ariko twerekereza ku musozo MC Nkusi urakoze Fabrice uravuga uti aha muri Lexington niho niho hantu hambere nanyuze kandi bigaragara yuko nta binyabinyereka yuko ngikomeza ese muri Lexington biragaragara yuko tukikubona twanakubonye akanyamuneza ku maso watubwirira iki bene wacu bagisabwa adresse nabo bakiri muri prosesi zo kuzaza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wabaratiriki muri Lexington ese abaje muri Amerika bo bari mu yandi masteti babandi bagenda bagishakisha aho bajya bagashinga wa muvumu cyangwa aho bajya bakumva banezerewe bo wababwira iki tubwirire ikintu kimwe wabwira bari abantu bari mu rugendo baza muri Amerika ugira n'ikindi kintu kimwe watubwirira abandi bantu bagisha bakirambagiza ahandi hantu bakwimukira noneho nyuma nze kugira ikindi kibazo nkubaza kugira ngo twerekere kuri Nino tunaganisha ku musozo. Oh bro urakoze cyane ubaje ibibazo bibiri wenda ubajije kubari kuza n'abageze ino uko myumvishije byo nangwa suko mbizi nuko nabibonye abaje nako abari kuza nibaze koko bahabone ariko uko biri kose ngo amaso yundi ngo ntakurebera umugeni ijisho ryundi ntiri kurebera umugeni hano sibanga umuntu yabyumvaga kuvuna Amerika cya gihugu cy'igitangaza ni imperuka ni biki byabaye ni byiza birenze ibindi ariko icyo nabashe kubona hose ni kwisitena ni struggle ubuzima bwa ari bwo bwose ahuri ni uguhatana no guhatana gutera imbere you have to fight yeah ntabwo bivuze ngo uraryama ngo je neje bundi biryo bikwizanire mu nzu ntabwo bivuze ngo uraryama ngo amafaranga arizana imyenda irizana imodoka izane no ugomba gukora ahuri hose nkuko niwacu twakoraga twarahingaga imirimo yacu tukaragira inka zacu zikabyara imirimo ikera hose ubuzima ni ugukora abari kuza rero icyiza baba bafite nuko badusanze ino baba batugisha inama tukabagira inama tibatinye kuko ubuzima barimo ni mu nkambi baza kandi byiza binongeye kuba iwacu muri Afurika politike zose zigahinduka tugasubira iwacu mu Kongo tugahinga tugakora ibyo dukora nzi ko ibyo byo ni by'igitekerezo ku muntu w'igiti cye ariko ubuzima tubayemo si bubi ariko nta nubwo bivuze ko ubwo twari turimo mu Kongo ntabwo ari bwari bubi kuko ntabwo twari nta kuba wenda umuntu yarabaga mu nzu idafite amashanyaraza ntabwo ari kuvuga ngo y'amashanyaraza ngo yari yayabuze usanga ngo umuntu afite inge ijana ariko nta matera afite nta mabati afite kandi atari kuvuga ngo yabuze wo gurisha ikimasa ukagura ibyo ugura so ibyo byose yari civilization ni imiterere y'ubuzima ariko cyo nababwira ngo abaza nibaze baradusanga dufatanye ubuzima bw'isi dufatanye no kongera gutekereza gakondo yacu n'ibyo twayikorera n'ubuzima buriho nitazaza akazasubira muri Congo yumve ko azasubiye mu rugo kandi nutazaza zumve ko abamutanze tutamutanze mu ijuru hano turapfa turashingura turabyara tugahemba turi mu isi n'ibyo navuze hano uba uretse ko natwe turacyaririmba twabuze gakondo muri isi yandirimbo ni akaga twabuze gakondo muri isi so sinjira n'abari kuza baze n'ubuzima nyine ni gushaka amahoro ni gushaka ubuzima ya simbuka bageze hano rero kubageze hano icyo nakishakisha bagishaka aho bashobora icyo wabaratira icyo nababwira kubageze ino wenda bagishakisha aho yaba icyo navuga nuko ntaheza hisi hadasanzwe
Oh yeah, nuvuga heza hisi turi muri leta zunze z'America. Oh, bra, bakishaka aho bazashobora wabaratiriki muri Kentucky muri rusange cyangwa mu mugi wa Lexington. Ako ni nakabazo gakomeye kandi kanoroshe keza kagira icyo gahindura bitewe n'uko umuntu abibona. Bo muri Amerika nyice nabibonye wareba hari abavandimwe na hari imirimo. Nta kindi wagendera hari abavandimwe na hari imirimo. So kuba wavuga ngo umaze kumenya uko utwara ubuzima bwawe ku giti cyawe waje muri state ushaka itage nka Nebraska nziko ntabwo wacu bari Nebraska za Vermont numva nta new ubuzima buraho gutyo ndara ama state atagira abantu biwacu ariko icyambere no kureba hari abacu hari n'imirimo ugakora mugatera imbere ugace bukira yeah n'icyo numva navuga n'ikindi ntabwo kuvuga ngo wenda hano ni heza bitega n'umuntu wari I never found what you with your hand. Yes, yes. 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 Washi kumazina yawe umutaye mu gihirahiro neza neza abuze muri mujyana ni mushyashya uragiye kandi baramubwiye ngo naze kuri address yiwawe cyo cyo bene wacu niba ubona ko wawe iwanyu bifuza kumwe ne wanyu nibona ko wowe atagumene neza mubwira ati re mubwizo kuri ati ariko sinikindi aho ni nange ndabona nazimuka ahubwo address wayerekeza hano jaye cyo mu byukuri murumva ko twungutse byinshi kandi tutari tuzi muri uyu mugi wa Kentucky muri rusange ndavuga state ya Kentucky mu mugi wa Lexington kuri Mataru TV show abasoma description yacu muzi ibyo twiyemeje binakagaruka uretse Kentucky turacyagenda dufite ama state 50 muri leta zunze ubumwe za America kandi hose tuhafite impuguke abavandimwe n'inshuti tuzagenda tubasangiza kuko state irihariye ifite ibyayo yihariye ese MC Nkusi akakanya mbere yuko ducomokora cyangwa se antenne za Mataru TV show zishinze mu mugi wa Lexington ese watubwirira iki wadushimira binganiki abakunzi badukurikiye by'umwihariko abatumire bacu badufashiye muri iki kiganiro wababwira iki imbere yuko tuza kuvuga ngo antenne tuzihine tunabararikira yuko igihe cyose tuzi tuzabakenera turabona ko batwishimiye kandi turabafite tuzababona sasa batumirwa bacu Imana ibahe umugisha kandi Imana ikomeze kubaha akabanza keza ndetse uriya muvumo ntuza nino yashinze uzamubere umuvumo w'umugisha uzaba umuvumo urumbutse kandi ukomeye cyane kandi uzamubyarire ndetse tuzabutara rwose uzamubyarire imibavu ikwiriye ndetse uzakubere uzakubyarira umuryango ukomeye ndetse muzungu Fabrice komera imana ibane namwe mwese kandi urugo rwawe rukomere imana iruhezagire n'ukuri bano bashitsi tubagireho umugisha kandi ejo nejo bundi tuzagaruka twingira tuganire ndetse nzi neza ko ababo nabacu ntacyo twababurana tukibafite ndetse nabo ubwabo ntacyo batuburana natwe tugihari rero niba turugana ku musozo reka munyemerere dukore ciyazi turyoherwe n'iyi Bavaria maze ya inzara icyaka cyarashidi tugere Mataru TV mwese mukore subscribe like and share twese kuvuga duti uzagerageze naho byaba bikomeye nkuko neno yabikoze ntugarushe intego kandi nakagaruka kuri Mataru TV show ciao ciao.